Ariko nzabakura. Ntabwo nakubyaye, ntabwo reka nakubyaye, ntabwo reka nakubyaye buriya. Njyewe uzongera kuvugana na mama. Ntabwo reka nakubyaye. Induru, uyu mudugudu wacu mwamaze induru, wajya sinzi. Bambwiriye mujyana, bambwiriye rwose. Umwanda muri aba mbere, gutongana muri aba mbere, mutumaze kutureba. Dore ni umugabo rwose yageraga ngo ubitenge n'umukobwa wanjye, sinzi icyo dupfa. Dore umwanda, dore ibyatsi byenda kugera mu nzu, amasafuriya reka sinakubwira, dore tuwarete yanyu yaruzuye, dore na mituweli nawe mwari mwatanga. Ubwo si induru ahubwo yabamaze umuntu, ubwo si buri kugira iki? Rwose mujyana n'iki kigabo kiri hano kiba gishaka ngo guhuza mama na mushiki wanjye ngo kibahuragure. Oya, nawe wa mwana ugomba gufasha so, ukamwumvira ibyo akubwiye, ntugomba kumusuzugura. Barabyemera gase. Ah, none se mujyana, njye nararahiye sinzahinga, ntabwo nafasha kino gisaza guhinga, njye ntabwo nzahinga, kandi urabizi ko ntagize ute sinize, iki gisaza cyanze kunyishurira ngo nige nanjye mbe nk'abandi, none nakora iki? Oya, wajya no mu murima ugahinga. Ah, njye ntabwo nzahinga, uru rusaza rwanze no kunyishurira, njye nzarumana nirongera gusanga ruri kugendana na mama. Kiragiye. Reka Ukibonye mujyane ni urakimenya. uriya muhungu wanjye, amafaranga uyu mugabo abonye ayajyana mu nzoga no mu ndaya, niyo mpamvu umuhungu yabonye yamucanze ahita ava mu ishuri kubera uyu mugabo. Uyu mugabo rwose yaranyobeye, basi mumanira hariwe harakumva. Reka nawe wa mugore wamufasha mukumvana mwese Njye mukumvikana. yarananiye, yarananiye. Oya, mwajya murafashanya. Wa mugabo wawe nawe wisubire niba ari byo byawe kuza wanyweye wasinze uzagiye. Yewe, ndarengana rwose, ndarengana. Urasubwa kwinyabyara nka agacupa kamwe, ni kamwe gusa. Ukaza wasinze ugateza abantu akagira. Ntabwo nsindaga, ni ukuri bari kubeshya. None se wishyuye mituweli? Mituweli si mituweli. Yayakura hese ayajyana mu nzoga yabonye. No gucukuza ubwiherero burakunaniye. Umwanda muyu mudugudu ni mwe mwateje umwanda, sinzi ibyanyu. Ah, induru nazo. Umva rero mujyana, njyewe ibibazo uri kubaza bibaza uyu mugabo, niwe nyir'urugo rwose. Ibintu byo kuvuga bya by'amajyanama umubwira, bimubwire pe, njyewe ntabwo ibintu nabyanga, ntabwo musigarane, ngenda ngenda umukobwa Umva wawe. rero wa mugabo, reka mugire inama, ugende wumvikane uriya mugore wawe n'abana bawe, mwumvikane mukore isuku aha hantu, dukore aha hantu hateye iseseme gusa. Umuntu waza kugusura agasanga utuye aha hantu, dore na bibi isafuriya, ego wa mana, ubwo se uwinjira mu, dore n'ukuntu wambaye, dore yemwe n'amafunja agagiye kuza, ubwo se urasohoka ukagenda nasa n'ufite, dore mwakabyara, dore ukuntu Uburaje. wambaye. Uburaje bavuze ko waza ukayamandura. Uzayamandura. Niba ari ibyo ntabwo abantu batazana na kamwe. Uzanwa na tunga. Jyana, jyana, jyana. Reka ngende, ariko Jyana, sinzi nakubwiye. jyana se jyana. Jyana. Jyana mabiki igihe iki gihe. Urumva ibintu amavunja. Uzaza uyamandura. Nifuza ko nzajya kumubera umushyitsi aho basengera. None se mama, nzajye? Mwana wanjye, nta kibazo rwose, uzajye, n'Imana yazaguha n'umugisha. Ariko si umukobwa wawe, uwo muhungu mbwira afite imico myiza? Ariko se mama, urumva umuhungu wo mu bakire yagira imico mibi? Afite imico myiza. Ntabwo ameze nka buno busore mbona hanze. Umva, afite imico myiza. Aha ndategereje hari uzamubwira azanadusure ndebe ko afite imico myiza. Umva, nzamubwira akadusura. None se umukobwa sha, ntabwo ndi kubyizera. Mwiriwe neza, amakuru yayo? None se ko mbona mwicaye? Karibu nyine, icara. Sawa. Amakuru yayo? Amakuru y'ijoro. None se ko nsanze muri kuvuga amagambo mera, mbese muri kuvuga amagambo atashimishije Imana, mufite amaganya menshi, mufite ikihe kibazo? Ikibazo cyacu rero, umugabo wanjye adukubita buri munsi. Nyine twaba tugiye gushakisha imibereho, turebe ko twabona amarariro ya nimugoroba. Umugabo. Hariho abagabo bagikubita abagore babo n'abana babo bagateza umutekano muke. Ibyo wabiretse, umugabo wanjye none aradukubita mbese. Bakubita n'inka zitagikubitwa, ego kumara. Wabiretse, umva n'ubu ngubu utubona uko utubonye tugiye gushakisha malariya, mu gutaha tukibaza ahantu turi butahire, ariko nyine turihangana dutahe. Uzi ko ajya no gukubita ntanagera n'agahenge basi ngo turuhuke. Twarababaye, n'ubu turi kubaza aho turi butahire byacaza, ariko nyine nta kundi, n'ubu turataha. Amakubwiye bike, ubu nanjye mfite agahinda. Papa araza akanyinyagorera akankubita kubera ko ari njye ashoboye, keretse musaza wanjye na mama iyo baje bakanyica. Ubu nagizwe n'ubwoba bwo gutaha mu rugo. None se mbega agahinda we! None mwanyemerera nkabayobora inzira y'ukuri n'ubugingo, isoko y'umunezero ku bayibuze, itangiriro ry'umunezero ku bafite agahinda k'iyi si? Muranyemerera tugendane? Uwemera gukurikira Yesu Kirisito amuyobora inzira nziza, kandi ibyo akeneye byose akabimuha. Mwebwe mumuturize imbere y'Uwiteka, ibibagoye byose mubibwire Uwiteka, nta kizatuma mudasubizwa. Mwebwe mupfa kubikiranuka neza. Ari hano muri twese? Ari hano, ubundi aba mu bantu twe yaremye. Ntabwo uzamubona amaso ku maso, uzamubonera mu bitangaza Kristo azadukorera, uzamubonera ku mbuto z'abantu yagiye arema. None se twabwirwa n'iki kaba muri twebwe? Ubundi Yesu Kirisito ni Umwami n'Umwuka Wera, itangiriro n'iherezo. Umwizeye wese agira icyo umusabye n'icyo aguhereza, ndetse utarinze wivunagura ibyo umusabye aguhereza ibisumbaho, kuko ashobora byose, kandi iminsi yose ibiri mu byose. By'amafaranga yose nakorera, ndagerageza guhaha tukarya, papa nawe akaza ngo ndashaka kurya, nta kintu yazanye, amafaranga yajyanye. Oya, iyo utamubwishinga ntabwo umwana yaba arebye gutya. Ubu si ku bitaro urabasekera, urababwira ibyo bibazo byawe. Oya, uyu mwana ntayumvaga inshuro zose namubwiye, ntayumvaga. Aba yumva ashaka kugenda guhomora gusa, kikaza ko kije kundira ibiryo. Oya, reka ibyo muganga ntabwo yamubwiye, arakubarira 100%, ntabwo ifungane ufite. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza. None se umurwayi yafashwe ate? Batubwiye ko twabona yafashwe. Cyaje kimeze gutya nk'ikimara. None se wowe nk'umurwayi urumva ubabara he? Ni hano na Ni aho ngaho? Na gusa na. Rero turagukorera ikizami, ugiye kugenda utuzanire inkari zawe mo aha ngaha, tubashe kugusuzuma turebe ko hari dushobora kubona indwara urwaye. Urakoze Soni, rwose. igihaguruke tugende. Umukobwa mwiza nkawe ndahita nyira rwose, ndahita nyira. Kubabarira mu karita amafaranga make, dore nibo batindi dufite muri karitsiye. Izere Imana, umwana wawe arakira, kubera yageze kwa muganga atanze ibizamini arakira. Oya, iki ngiki sinzi, iki ngiki Arakira. Ntabwo Izere. yipfuye sha. Murakoze. Rero umurwayi wanyu usanga arwaye igituntu, ubwo niba yarishyuye ubwisungane mu bwo kwivuza, muraza kwishyura amafaranga 250,000. Niba nta bwisungane mwishyuye, muraza kwishyura miliyoni 2 n'amafaranga 100,000. Ngiye mvuga nuvuye ngo miliyoni zingahe? Atarabwira iyo mwishyura ubwisungane. Ahubwo se nta rushinge hano mugira ugite Wongera amajwi, wongera amajwi. Hano kwa muganga ntabwo twica, hano kwa muganga turavura tugakira. Uwo Imana yashatse ko avamo umwuka, uwo nguwo aragenda, kuko ntabwo twabitangira, ni igihe cye kiba cyageze. Ubwo rero ntabwo wakwica umuntu akiri muzima. Uramuga ni ukuri, ntabwo byumvikana, sinakubwiye. Muganga urayafite? Si wowe papa urayashaka. Umva wa mugabo we, ntukagire ubupfapfa n'ubugoryi mu mutima wawe. Ese ubundi wizera Imana? Imana si Imana nizeye, icyo ni iki kiza tureba, ni iki kiza? Umva Imana nkubwiriye, Imana izura abapfuye igakiza abarwayi, Imana iruhura abarushye n'abaremerewe. Iyo niyo Mana kugira ngo mushishikarize kumenya. Ah, iyo Mana nzaba ndayimenye. Oya, wowe yemerere ize iguture mu mutima wawe. Ibyo ushaka byose ku Mana nawe ukayemerera ukayivamo, izagukiza. Ibyo ushaka byose izagukiza. Ubwo nyine nzaba ndabimenye, nzaba ndabimenye. Rero kambe nsindagije uyu murwayi, bimujyanye hariya tube tuganira, noneho nawe usigare na namujyanama w'ubuzima, kuko dusengana, aba akubwira amateka y'uwo mugabo nkubwira. Nta kibazo mugabo, urakoze rwose, urakoze. Sarantwaye we. Ako kareza sinzi. Ndahita nkira, ndahita nkira. Umva mubaze dore. None kukijyanye, none amafaranga yo kukishyurira byaravaga? Oya, ntugire ikibazo, amafaranga yo kumwishyura ndibuze kuyatanga. Yose si miliyoni zingahe? 2 miliyoni n'amafaranga Oh, muganga 100,000 we. ndibuze kuyatanga. Muganga rwose urakoze muganga, 2 miliyoni. 2 miliyoni. Nazimaye kigapfa. Ibipimo ndibuze kubaha ibipimo. Umva rero wa mugabo, utegereze ibisubizo, izere Imana gusa, umwana wawe arakira. Nta kibazo, tube turabibona miliyoni, tube tuributsa abantu turebe. Turatembera umwana. Twibanze tunyura hano turebe ibyo tube turabibona, ariko 2 miliyoni Oya, arakizera Imana. Ese ko ndi kubona namwe rero sinzi cyane, muraza nawe mutatangije mukagira ngo mukagera vuba uko abakristo bawe baraza. Ahubwo twabasobanurira mbere. Uwiteka ngororanoye n'ubukire, icyubahiro n'uwo ucisha. Uwicisha bugufi akubaha Uwiteka. Kunyumva? Muri kunyumva? Guma mu Mana. Muri kubyumva neza? Dutangiye turirimba tuvuga ati wubahe Uwiteka akicisha bugufi. Muri kubyumva? Biri kuza? Ingorane ni ubukire. Rwose tukiri muri ibi, mbere twakire umuntu atigeze ijambo ry'Imana atubwire mu minota mikeya, ndabona amasaha ari kugenda rwose, yabaza nta kibazo, ni karibu ukatubwira ijambo. Haleluya! Turi gufana. Twavuye mu mamesa turarara mu buto. Tugiye kwiga ijambo riri muri Petero wa mbere ibice 4, turahera ku murongo wa 7 turageza kuri 11. Umurongo wa 7 handitse ngo iherezo rya byose riri bugufi, nuko mugire ubwenge mwirinde ibisindisha, mubone uko mugira umwete wo gusenga, ariko ikiruta byose mukunda n'urukundo rwinshi, kuko urukundo rutwikira ibyaha byinshi. Mucumbikirane mwitotomba, mucumbikirane mutitotomba, kandi nk'uko umuntu yahawe impano aba ariko muzigaburirana nk'uko bikwiriye ibisonga byiza by'ubuntu bw'Imana n'uburyo bwinshi. 11 umuntu navuga avuge nk'ubwirijwe n'Imana, nagaburira ibyayo abigaburire nk'ufite imbaraga Imana itanga, kugira ngo Imana ihibazwe muri byose ku bwa Yesu Kristo, n'icyubahiro n'ubutware iteka ryose. Amen. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo iherezo rya byose riri bugufi. Amen. Baratubwira ngo nuko mugire ubwenge mwirinde ibisindisha, mubone uko mugira umwete. Amen. Ijambo ry'Imana riravuga ngo twirinde Ibisindisha. Amen. Riratubwiye ngo ducumbikire abantu. None se hano turi inshuti z'Imana abavandimwe, turacumbikira abashyitsi? Umva, abantu b'iki gihe bose babaye ni Uretse papa na Eda. Bose ntibazi uwanjye n'abantu. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo tugomba kwirinda ibisindisha, kandi natwe twavuye kure, twebwe ntabwo twasindaga. Ntabwo twasinda. Ubwo rero ubu waje wamwene. Ubwo rero agomba gukiza. Uretse ijambo ry'Imana tuvuge ko rizaba, natwe twari turi kure, none se tuzi ko twari Bagomba twizere ko nabo bazahinduka. Icya mbere ni ukwizera reka. Amina. Amina. Barampemukira, baranyiba, ariko birahinduka. Ubutaha nzajya mbanza kureba ko ari umuntu w'Imana. Haleluya! Nuko rwose umubwiriza wacu arakoze, twafashijwe rwose. Ndabona amateraniro ageze no ku musozo. Amatangazo yo nzayavuga ubutaha, sibyo? Bose hari ukuntu icyo mu nda kiba kiri kwikaragaza, kiri kuvirimbura. Mpaguruke dusoze amateraniro, dusenge, dutahe, twicishe bugufi dusenge. Mana, twasenze tujya gutangira, wabikoze, wabonye natwe, kandi rwose ijambo ry'Imana ryatunyuze. Amen, amen, amen. Nuko rwose mwakoze. Umva rero, wowe umujyanama buriya uziranye n'abaganga, tuzi wa mukobwa wamvuye cyagize. Iyi ndamuzi. Abonye ukuntu ari cyiza. Gusa umwana w'umukene yakunda umwana w'umukene. Nubwo ndi umukene mfite Imana. Utese. Imana yampa byose. Ntabwo bamfite habe na gato, Yesu azanterekera. Yesu azaguterekera. Azanterekera. Subiramo numve. Ntabwo bamfite habe na gato, Yesu azanterekera. Yesu azaguterekera. Azanterekera. Ego Mana. Yesu ni byose muri None njye. Imana iraguterekera. Izanterekera, mfite Yesu ntacyo mbuze. Ahubwo nyemere nimero igitomati. Ubwo ntabwo wari wamereye ko imaze igihe. Erega umuntu araberanye. Baberanye. Baraberanye. Baraberanye pe. Baraberanye. Ku ruhande. Mama. Umva rero, mu rugo hari ikintu nasize, wagira Imana yari yanyeretse yuko ndagira abashyitsi uyu munsi, muze njye kubategurira ibya saa sita. Ibyo bintu buri munsi nafuri. Ndabafurira. Ndabafurira. Uyu munsi, uyu munsi wa ndabafurira. Cyanjye kanyiko nanjye bisa nabi. Papa ntibamuroze. Isoni yanjye yayimeshe. Bano. Wakuroza ariko. Oye, oye, ntabwo banduza. Niba batakuroza. Ntabwo banduza. Ntabwo banduza. Byagenze bite? Wagize ngo za nama mujyanama yangiriye. Urano mujyanama oji. Hano mujyanama wa nyabo. Papa urasaze. Oje ntabwo nsaze. Nese nirakoheje kutumeserara. Nze mbabwire. Ngwiyo muza kuba mubibona ko njyewe siko ngo nahindutse. Iyo muza kuba mubyumva ko njyewe siko ko nahindutse. Nahindutse mwana wa. Ndaba ndakureba hinduka ngaho hinduka. Mumfashe. Mumfashe hano. Aya ntari. Ndagufura. Oya Oya kanze mbe kwanza munabireke mbere. Kambyitwaze mutagiye mwana afashije. Tugende tujye kwa.